Munyigisha heruka mwavuze ko kwakira umugambi w'Imana kurushako bisaba ko umuntu afata ishusho y'urugo rwiza afite mu mutwe akayisimbuza iy'urugo rwiza nk'uko Imana ibivuga. Ese mwadusobanurira ni gute mu buryo buri pratique umuntu yakora ibyo bintu? Wakoze cyane. Iyo umuntu abajije uburyo buri pratique bwo gukoramo ibintu, ntekereza ko uburyo bwiza bwo gusubiza ni ugukoresha urugero. Reka dukoreshe uru rugero. Tekereza nk'umwana, reka tuvuge ngo wakuriye ahantu bamutoteza, ni ukuvuga akora ikosa bakamuhana bihanukiriye bagakubita, nuko kumukubita bamukubita mbere y'uko bumva icyabimuteye cyangwa se mbere y'uko banakurikirana ngo bamenye ese byagenze gute. Umva, nta muntu umutega amatwi, ikosa ryose akoze ni ugukubita rimwe na rimwe akanabirenganiramo. Ni iki? Mbese yakuze bamutoteza. Noneho uyu mwana kubera gukura bamutoteza, muri we yigiramo ikintu yita urugo rwiza. Azi ko urugo rwiza ari urumeze gute. Ari urugo navuga ngo ruri hano. Gukura bagutoteza bakukubita biri aha ngaha. Kuri uyu mwana urugo rwiza ntabwo ari aha ngaha. Urugo rwiza ni nk'ahandi hariya ku yindi mpera. Aho gukubita umwana kizira, ntawe umukoraho. Icyo umwana yakora cyose ntawe umukoraho. Aho ikintu cy'ibanze cy'ingenzi cyo gukora mu rugo ni ugutega umwana amatwi. Kubera ko yakuriye ahantu batamwumva ntawe umutega amatwi, kuri we urugo rwiza naho umwana bamutega amatwi. Hanyuma urugo rwiza naho umwana ntawe umukoraho. Mbese inkoni kirazira. Nyumve neza, ntabwo mvuga ko ibi ngibi atari byo. Ntabwo mvuga ko gutega umwana amatwi ari bibi cyangwa se kumukubita ari byiza. Oya, dufite uyu muntu wakuriye hano atotezwa, hanyuma muri uko gutotezwa akanzura ko urugo rwiza ari aho badakubita umwana, ari aho bamutega amatwi muri byose. Mu by'ukuri iyo urebera ibi bintu hano ubona rwose ari ibintu byiza. Birumvikana ko kudakubita umwana ni ikintu cyiza, no kumutega amatwi ni ikintu cyiza. Ku buryo ubirebera inyuma ubona rwose ari ibintu bisa neza. Bisaba rero gusesenguraho gato ukava kuri iki kintu kiri hagati cyitwa kudakubita umwana, cyitwa kumutega amatwi, ukajya munsi yabyo ukareba ese ni iki gitera umubyeyi kurera umwana we gutyo. Niho ubonera ikibazo kiri muri ibi bintu. Kubera ko iyo tugarutse hano hahantu uyu mubyeyi yakuriye, dusanga ikimutera kudakubita umwana we ni iki? Ni ibikomere aterwa n'aho yakuriye. Bivuze ngo kubera ibikomere aterwa n'ahantu yakuriye, umutima we wahise wimukira ku yindi mpera, ahinduka umuheza nguni, niba ariko twavuga, ahinduka umuntu utekereza ko gukubita umwana ari ikizira, agahinduka umuntu utekereza ko guhana umwana ari bibi, agahinduka umuntu wibwira ko igisubizo cy'ibintu byose mu kurera ari ugutega umwana amatwi. Ukuri ni uko ibi bikomere uyu muntu yakuriyemo ntabwo igisubizo cyabyo ari uguhinduka umuheza nguni ngo abe wa muntu wumva ko guhana atari byiza. Oya, ahubwo icyo uyu muntu akeneye cy'ibanze ni ugukira ibi bikomere. Gukira ibikomere ubundi bisaba ibintu bibiri by'ibanze. Icya mbere, bisaba kwakira ibyakubayeho mu kuri kwabyo, nta gukabya, nta kubitesha agaciro, ukabyakira mu kuri kwabyo n'uburemere bwabyo. Hanyuma icya kabiri,
bigusaba kubabarira abakugiriye nabi, ukabarekura, ukababarira. Ni ukuvuga ngo uyu muntu wakuze atotezwa, wakuze ababyeyi be batamufata nk'uko bikwiriye cyangwa se abamureraga bamuhana bihanukiriye batamutega amatwi, uyu muntu ikintu cya mbere akeneye, nawe niba ari ibyo byakubayeho, dore ikintu cya mbere ukeneye ni ukwakira ibi bintu byakubayeho mu kuri kwabyo. Ukuri kwabyo ni kumwe n'uko ni ishyano ryakugwiririye, wararenganye, ni ibyago wagize gukura abakurera batagutega amatwi bakaguhana bihanukiriye bakagukubita, rwose ni ishyano ryakugwiririye. Icyo ukeneye ni ugutera indi ntambwe ukabababarira. Baba ari ababyeyi bawe, baba ari abakureraga, abo bantu bagutoteje gutyo, bagufashe nabi kuri urwo rwego, ukeneye kubababarira. Andi magambo, ukareka kuba imbata y'aya mateka yawe, ukabababarira rwose. Hanyuma ntiwirukankire kujya kuri iyi mpera yindi, aho wumva ko kubera ko baguhanaga bihanukiriye, ubwo guhana ni bibi, guhana ni ikizira. Oya, ikibabaje ni uko uzahura n'abantu benshi nabo banyuze mu bikomere nk'ibyo wanyuzemo, wababaza uko bahana bakakubwira ibyo bahisemo bijyanye n'ibikomere banyuzemo. Ahantu hose washakira igisubizo cy'ibi bintu, wasanga abantu bafite ibintu bitandukanye bakubwira bitewe nabo n'ibikomere banyuzemo n'uburyo wabyitwayemo. Igisubizo cy'ukuri rero kuri ibi ni iki? Icya mbere twakibonye ni ukurenga ibi bikomere wanyuzemo. Hanyuma icya kabiri ni kujya mu ijambo ry'Imana ukaryemerera, akaba ari ryo rigena igikwiriye kuri wowe. Nk'uko twabibonye mu gishero, ni ukwemera iki ijambo ry'Imana ryita cyiza ukacyita cyiza, iki ijambo ry'Imana ryita kibi ukacyita kibi, by'umwihariko kuri iki kijyanye no guhana. Bibiliya bitubwira neza mu gitabo cy'imigani, hari imirongo myinshi mu gitabo cy'imigani igenda igaruka ku guhana. Umwe muri yo ni imigani ibice 13 n'umurongo wa 24, aho Bibiliya itubwira ngo urinda umwana inkoni aba mwanzi, ngo ariko ukunda umwana we amuhana hakiri kare. Ntabwo mvuga ko gukubita ari cyo gisubizo cyangwa se ari bwo buryo bwizewe bwo guhana. Icyo mvuga ni iki? Ni uko ntabwo ukwiye kwitwaza ibikomere wanyuzemo ngo ujye hanze y'iki ijambo ry'Imana rivuga, uhinduke umubyeyi utazi guhana umwana we. Bigusaba kugaruka mu ijambo ry'Imana ukareba ngo ese ni iki cy'ukuri kiri mu ijambo ry'Imana. Igitangaje ni uko extreme iyo ari yo yose wajya, ndabara kujya kuri iyi mpera cyangwa se kuri iriya, ya yindi aho gukubita bishyizwe imbere, gutega umwana amatwi bikaba nta gaciro bifite, cyangwa se iyi yindi aho guhana umwana ari ikizira, igishyizwe imbere ari ukumutega amatwi, izi extreme zose nta n'imwe ikora. Igikora ni uguhana umwana mu gihe gikwiriye no kumutega amatwi mu gihe gikwiriye. Iki ngiki nacyo ni ngombwa kumenya kivugaho neza. Inshuro nyinshi iyo Bibiliya ivuga ku nkoni mu buryo bwo guhana umwana, iba ifite ishusho y'umwungeri w'intama. Urabona umwungeri w'intama aba afite inkoni, ariko ntabwo ari bya bindi by'abashumba bamwe b'iki gihe ujya kubona umuntu n'umujinya n'uburakari arimo aratsibura inka aho yayeretse aho ikwiye kujya, arimo arayitsibura. Igishushanyo kiba kirimo hano ni igishushanyo cy'umushumba w'intama. Umwungeri w'intama aba afite inkoni ariko yo gukumira, aba afite inkoni yo gukumira intama ngo zijye mu mwanya zikwiye kujyamo. Mu yandi magambo, aba afite inkoni yo gukumira intama ngo ze kurenga imbibi zagenewe. Ni nacyo ababyeyi bakwiye gukora. Umubyeyi wese akwiye kuba yiteguye guhana umwana, ariko mu buryo bwo kumukumira ngo ye kurenga imbibi yagenewe,
amenye gutandukanya ikibi n'icyiza, amenye ingaruka z'ikibi, amenye ko icyaha gifite ingaruka zacyo. Ariko ibyo kurera reka tube tubyihoreye, wenda tuzabigaruka ikindi gihe. Icyo wabazaga ni ukuvuga ngo kuki nkeneye gusimbuza ishusho y'urugo rwiza nterwa n'aho nakuriye nkayisimbuza icyo ijambo ry'Imana rivuga. Impamvu ya mbere ni uko ibyo ijambo ry'Imana rivuga nibyo bikora, kandi uburyo bwizewe bwo gukemura ibikomere wahuye nabyo ntabwo ari ukujya ku yindi mpera yo kuvuga ngo ubwo iwacu bankoreraga ibi ngibi bikambabaza, ubwo ibi ntibizigera bigera mu rugo iwanjye. Ntabwo ikigera n'ikitagera mu rugo iwawe kigenwa n'ibyo wanyuzemo, ntabwo kigenwa n'ibyo wabonaga iwanyu cyangwa utabonaga, kigenwa n'ibyo ijambo ry'Imana rivuga. Ikijambo ry'Imana rivuga ko ari ikibanze gikwiye kuba ikibanze, ikijambo ry'Imana rivuga ko kidakwiriye ntabwo gikwiriye mu rugo. Ukabaza uti ese ni gute ibi bintu nabikora mu buryo buri pratike? Hari ibintu nka bibiri by'ibanze numva ukeneye gukora. Ikintu cya mbere kijyanye n'uburyo bwo kwemerera ijambo ry'Imana akaba ari ryo rigena igikwiriye mu buzima bwawe. Nta bundi buryo keretse gusoma ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo ukeneye kugira umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana, ukemera ibyo usomye bigahindura ubuzima bwawe. Icyo Bibiliya ikubwiye ko ari kibi ukagifata ko ari kibi, kikubwiye ko ari cyiza ukagifata ko ari cyiza. Mbere yo kwanzura ko guhana umwana ari bibi kubera ko abakureze baguhanaga bihanukiriye, ukareba icyo ijambo ry'Imana rivuga. Niba ijambo ry'Imana rivuga ko urinda umwana inkoni abamwanze, ukareba ngo ni gute nahana umwana wanjye mu rukundo. Abantu benshi byo gusoma ijambo ry'Imana usanga batabikozwa, bashyize imbere kumva ababwiriza butumwa runaka. Ariko ubwirwa n'iki se ko uyu mubwiriza butumwa we ibyo ari kuvuga bitagendanye n'ibikomere yahuye nabyo? Ukeneye gusoma ijambo ry'Imana wowe ubwawe ukiyegerera Imana ukumva iki kubwira mu ijambo ryayo. Aha ngaho ribaza ngo ese gusoma ijambo ry'Imana bifasha iki muri ibi ngibi? Ikintu cya mbere gusoma ijambo ry'Imana rifasha, riguha uko ibintu bikwiye kugenda. Urumva bitewe n'aho wakuriye n'uko wabayeho hari ukuntu utekereza ku rugo rwiza rukwiye kumera, hanyuma ibyo bintu utekereza ni nka bya bindi aho wakuriye biri aha ngaha bituma utekereza ku rugo rwiza rukwiye kumera gutya. Gusoma ijambo ry'Imana bikugarura mu nzira nyayo urugo rwiza rukwiye kubamo, bikugarura ku gisobanuro nyacyo cy'urugo rwiza nk'uko Imana yarubonaga ijya gushyiraho urushako. Icyo ni ikintu cya mbere ukwiye gukora mu guha ijambo ry'Imana agaciro rikwiye. Icya kabiri rero kijyanye n'ahantu wakuye iyi shusho y'urugo rwiza. Ntugire ngo ishusho y'urugo rwiza ufite ni ikintu kiri hariya kimeze nk'ibuye riteretse ahantu ritahava keretse hari urisunitse. Oya, ishusho y'urugo rwiza ufite ni ikintu gikura kigenda gihindagurika uko bukeye uko bwije. Ibi ngibi biterwa n'ibintu ureba abantu bana nabo. Uyu munsi abantu bana nabo bagenda bahindura ishusho y'urugo rwiza. Ibi turabizi twese, hari imyenda twitaga myiza mu myaka itanu ishize. Umuntu wese yabaga yambaye ukabona ni byiza rwose birakwiye ukabona araberewe. Uyu munsi nyuma y'imyaka itanu umuntu arayambara ukavuga ngo ese uriya ni uwahe, ese uriya yari arihe, ntabwo yamenya aho iterambere rigeze. Ibyo bintu bigenda bihinduka, bigenda bikuzengurutse, bigenda bigena icyo wita urugo rwiza kuri wowe. Bivuze iki rero? Bivuze ko gusoma ijambo ry'Imana no kuryiga ubyongeraho kugenzura ibikuzengurutse, kugenzura ibyo uha agaciro mu bikuzengurutse. Ese ni ibiki mu bikuzengurutse birimo kugena ishusho y'urugo rwiza? Ibi bintu bikuzengurutse ubihuza ute n'ukuri kw'ijambo ry'Imana? Ubundi ihame ni iri ngiri: iyo ibikuzengurutse bivuga ngo iki ni cyiza ariko ijambo ry'Imana rikavuga ngo icyo ni kibi, ukwiye gushyira ijambo ry'Imana hejuru y'ibikuzengurutse. Ijambo ry'Imana rikwiye kuza rikanesha ibikuzengurutse.
ukagera ahantu zingo ijambo ry'Imana niryo rigena icyiza. Niyo isi yose yaba iri kuvuga ngo iki ni cyiza ariko ijambo ry'Imana rikavuga ngo ni kibi, ijambo ry'Imana niryo numvira, niryo nkurikira cya kindi nkakireka. Nicyo ngicyo. Murakoze. Mana ibahe umugisha. Icyatumye dutegura inyigisho ndetse n'izindi nyinshi wasanga kurushaka akadomo rwa, nuko twifuza kubona umuryango nyarwanda urangwa n'ingo nziza zishoreye imizi mu rukundo rwa Kristo.